Hey guys, nizere ko meze neza, nanje meze neza. Uyu munsi tugiye kwiga hejuru ya topic iri very dear to my heart, iri muri gice cya management, nkuko nabivuze hano nigisha amasomo agiye atandukanye ariko twibanda no kuri management. Tugiye kurebera hamwe hierarchy of upward downward decision making muri organization. Ngerekeranyije mu rurimi rwacu ni ukuntu imyanzuro ifatwa muri level 1 ikazamuka ikagera muri level 5. N'imyanzuro yafashwe muri level 5 ikamanuka ikagenda ikagera muri level 1. Uko isomo tugenda turyagura turagenda dusobanukirwa icyo nshaka kuvuga, ariko mu ncamake ni nk'ibyo ngibyo turi bwiga ukuntu imyanzuro ifatwa n'ukuntu ifatwa n'uburyo igenda izamuka imanuka muri organization. Iyo institution imaze kuvuka ikiri ntoya haba hariho level imwe yonyine, kubera ko nta bantu benshi baba barimo, nta bikorwa byinshi byari byagerwaho. But imaze gukura ikaba nini, ama levels agenda aba menshi ya leadership na departments, ibyo bikagenda bivamo gushaka uburyo izo departments zose zagenda zikorana. Reka mbaye nk'urugero nka Amazon igihe yatangiye institution ntoya yagurishaga ibitabo. Muri uko kugurisha ibitabo urumva bagombaga kubuildinga store. Iyo store ikajamo department y'abantu ba distributinga, batwara ibitabo ku bantu, ba deliveringa, akabaho department y'abantu bapanga ibitabo categories ubwo muri warehouse, noneho hakabaho na leadership zazo. Izo leadership zigomba gukorana ku buryo imyanzuro ifatwa ijya muri ya vision yo kugurisha ibitabo. Igihe nateguraga iri somo natekereje yuko twarigarura tukaja mu buzima busanzwe mu byo dukora abenshi muri institution tumenyereye ya church, ukuntu dushobora kuimplementinga iyo upward downward decision making na hierarchy, tukayigira muri ikaba hierarchy. Njewe mbarizwa muri department y'aba youth, nibyo nkunda gukoramo, nibyo mbamo cyane. Urebye department y'aba youth igomba kugira subcategories zine. Iya mbere ni kategori y'abana bataratangira ishuri, kategori ya kabiri ikaba y'aba middle school, ari byo twita primaire mu rurimi rw'iriya hakurya, not rw'iriya hakurya, ururimi rw'igifaransa. Hanyuma hakajaho kategori y'aba high schoolers, abantu biga muri high school, muri secondaire. Hakajaho department subcategory ya college students. So urumva kerezo zibaye kategori zine muri department y'aba youth muri church. Buri subcategory igomba kugira leadership yayo. Iyo leadership ntabwo igomba kubaho gusa nk'izina, igomba kugira ibikorwa ikorera ya subcategory barimo baraservinga. For example, nkanje mba muri youth, muri high school, college, both twarazikombininze. Ibikorwa dukora, action plan, aribyo twita action plan, bigomba kuba biri based kuri vision ya church muri rusange. Nimba church ifite vision yo kugira discipleship, ibintu bakora biri based kuri discipleship, disciple making, then action plan yacu igomba kuba ifite ya ntego ya disciple making. Iyo rero tugiye gukora action plan, tukayitegura, tukayandika, tugakora proposal, tugomba kuyijana kuri level ya kabiri, ariwe mukuru wa ya department yose y'aba youth. Same thing na ya kategori y'abana batoya, igihe bavuze ati wenda bakene kuja kuri trip, bafite budget, bafite ibintu bazakorayo, bakora proposal, barangiza nawe bakayizana kuri wa mukuru wa ya department muri rusange. Na middle school nako niko babigenza. Izo subcategory zose zigomba kugira icyo bita action plan, ibyo bazakora muri uwo mwaka, mu mezi 3, mu mezi 6, mu mezi 12. Hanyuma iyo bamaze gukora action plan, iragenda ikazamuka ikava kuri ya level 1, level 2. Urumva level 1 niba aba leaders bari muri za subcategory, level 2 ni wa wundi uhagarariye department muri rusange, noneho level 3 ni manager wa wundi uyoboye ya department yose, ari nawe ugenda akabitwara akabigeza kuri board niyo approving, kavuga ati okay, nimba muri youth group bafite action plan yuko bazaja gusura ahantu hari abasore wenda
tuvuge nk'urugero hari area irimo abasore benshi bagiye mu biyobyabwenge bakeneye Imana, hakaba action plan yuko mu mwaka wa mbere wa 2023 abasore bakoze action plan yo kuzaja aho ngaho bagatanga bibiliya bakagira cookout kugira ba attracting abantu baze, abasore baze na music, noneho bakandika budget y'ibintu byose bizakostinga na transportation y'abo bantu bazaja iyo team. Board ikayisoma yarangiza ikayaprovinga, urumva igomba kumanuka nanone hasi. Iyo bayidinayinze cyangwa babonyemo ibintu, for example nka budget kabiri maybe nini kuruta ubushobozi bw'itorero, bagomba kuyimanura hasi. Iyo bayimanuye hasi ntabwo igomba kugenda direct kuri ya subcategory, ahubwo igomba kugenda inyura muri za level zose ziri hasi yayo. Tuvuge nk'urugero, nimba institution ifite level 5 kuva kuri ya subcategory y'aba youth high schoolers, subcategory y'aba high schoolers, kuva kuri iyo department ikagenda ikazamuka ikagera kuri board hariho level 5. Iyi board ntabwo igomba kuva kuri 5 ngo uje kuri 1, igomba kuva kuri 5 ikaja kuri 4 ikaja kuri 3 ikaja kuri 2 ikabona kuja kuri 1. Same thing na subcategory. Igihe bakoze action plan ntabwo bayifata ngo bate bayihereza board ngo bame bagenda, igomba kunyura hejuru ikagenda kuri leader wa youth ministry, nawe akagenda hereza abakuru biwe, gutya ikagenda ikazamuka ikagera muri ya level ya nyuma. Issue tugenda tubona muri management dufite nuko izo category zose ntazo dufite, iyo hierarchy ntayihaba, buri muntu wese abashaka gukora ibyiwe. Ugasanga nk'urugero department ya sound of course igomba gukorana na department y'abantu y'abaririmbyi, ugasanga mu baririmbyi kubera ko nta hierarchy hari, buri muntu wese agenda kuri sound agakora uko ashaka, nabo kuri sound nabo bagakora ibyo bashaka kubera ko nta hierarchy ihari. Iyo ni example ntanze yo muri church, ariko wana implementinga no mu zindi leadership, izindi departments ziba ziri muri church, aho usanga kubera kutaba hierarchy ibintu byinshi bigenda bipfa. Rero bikazana ikibazo ari nacyo nshaka twibandaho no munsi, kivuga ngo se izo levels of management, izo hierarchy za decision making within the organization zifasha iki? Icyambere zifasha gutanga responsibility. The responsibility ziri very fixed. Nk'abantu bakora utuzi hano, ndizera yuko iyo waplitse job haba hariho description y'akantu ku kandi uzakora. Ubwo bivuze yuko bagiye kuguhereza responsibility within the department uzakoreramo. Same thing niyo iyo structure igomba kuba iri designed in a way yuko igihe cyose habaye izo levels cyangwa habaye abantu bakora bagomba kugira responsibility. Hierarchy ibyara responsibility, cyo ni cyambere. Icya kabiri, hierarchy ya decision making ya upward na downwards decision making itanga accountability, irema accountability kuri abantu bose bari muri za hierarchy. Baba bafite ibintu bashinzwe, baba bafite no gusobanura ibyo bakoze nuko babikoze, ariyo accountability. Hanyuma nyuma yaho ngaho habaho ikintu cyiza nakunda cha documentation. Ukuntu hierarchy of downward and upward decision making muri organization ibyara documentation, nuko buri kantu kose kagiye gukorwa hagomba kubaho documentation. So urumva niba mukoze proposal igomba of course kuba yanditswe. Iyo yanditswe iragenda ikazamuka hejuru basinya, yarangiza ikongera ikamanuka hasi basinya, meaning yuko every department igomba kugira copy yayo kugira ngo igihe hazazaho ya party accountability, buri muntu azaba afite proof yo kuvuga ati okay, ibi nibyo twakoze, ngiye impamvu twabikoze, n'uwari ufite responsibility nguyo. Ariko hatabaye izo hierarchy zose navuze, bibyara chaos, bibyara abantu gukora uko bumva, bikabyara kudatera imbere mu bitekerezo ndetse no mu bikorwa. Kandi ikindi kintu byicana nakunda kubona muri organizations nyinshi nuko iyo ubuyobozi buvuyeho, ko twese tuzi ko ubuyobozi si nk'igiti ngo kizaguma aho ngaho, abantu baraza bagakora, manda yashira bakavaho, cyangwa baba batagishoboye gukora bitewe n'umubiri, bitewe na health,
wenda baritabye Imana bagahereza abandi. Abo bandi baje iyo generation nshashejemo iyo itabonye documentation y'ibintu byakozwe uko byakozwe, iyo institution nta buzima igira kuko nta documentation ifite abantu bazubakiraho ibyiza n'ibibi byabaye, bakabyubakiraho gukora ibindi bishasha cyangwa gukora bya bindi byari bikenewe gukorwa. Ikindi navuga kuri iyo point yuko igihe atabaye documentation institution ipfa, hari game tujya dukina muri group youth group mbamo, tukavuga umuntu agasoma ijambo ry'Imana wenyine, akarisoma wenyine, yarangiza akaribwira umuntu uri next kuri we. Uko yarisomye akaribwira uri next akagenda abwira, tukazenguruka ikizeru. 90% y'iyo game tuzadukina, iyo ico bavuze umuntu wa mbere yavuze kija kugera hahandi hambere aho catangiriye caluzinze meaning, kitagifite rya reme ry'ijambo umuntu yavuze cyangwa yasomye. Ibyo bikatwigisha iki? Muri institution yose igihe hatabayeho documentation nuko nguko bigenda, kuko abantu bose araza akavuga ati ese byagenze gute, akamubwira amakuru, bataye makuru akaba ari biased, kuko ibitekerezo by'abantu ntago biri biased mu buryo ugenda ufata ibintu ugrasping ibintu bihwanye n'ubwenge bwawe, bihwanye n'imyumvire yawe. But imagine noneho an institution yose nimba umuntu bari bafite ibikorwa ngo byose uzabibika mu mutwe, ntago bishoboka. Hari bimwe uzibagirwa, hari bimwe uzasobanura nabi, ariko iyo byanditse ahantu za review zibayeho bikandikwa ahantu, n'umuntu uzaza imyaka 300 uko byanditse aho ngaho niko bizaba bimeze. Nkaba wenda ibipapuro bizabure, but I think yuko documentation ikintu kiri very important muri organization, kandi nticabaho hatabaho izo hierarchy. Iyo hierarchy of upward downward decision making ifasha abantu kurema responsibility, igafasha abantu kurema accountability, igafasha abantu kugira iyo documentation yo kugira ngo ifashe ama generation azaza gakurikiraho. Ari naho tubisanga iyo mbitekerejeho, impamvu Christians abakristo tubasha kugira same standard nuko hari document yanditswe, ba Paulo bano bose Mose barabose barabyanditse, igihe babyanditse na n'ubu ngo biracyari constant. So imagine rero iyo biba ari ibintu byo kuvuga, Mose akabwira Abisirayeli ibyo Imana yamubwiye ntibabyandike, nabo bakagenda babwira abana bakabwira abana babo gutyo byari kuzatugeraho byarataye ireme y'ibyo Imana yabwiye Mose. Tugenda tunabibona muri community wenda nkaho mva, aho usanga bavuga ngo kera ngo habaye bino, ariko kubera ko nta proof ihari, nta kintu cyanditse gihari kigaragaza ko ibintu byabayeho, generation zacu tuba confused. Kubera ko icyambere ururimi rwarahindutse, rwarevolvings, siko uko kera babivugaga siko ubu ngubu wenda umuntu yabivuga, and then translation agiye losing a meaning over time, content igenda itaka agaciro kayo, ariko ibintu byanditse bigenda bifasha ibintu kugumana ryareme igihe byakozwe. So nkashishikariza abayobozi aho muri mwese gutangira mu kibanda kuri izo levels of management. Dusoza ndakangurira abantu muri institution urimo, cyane cyane nk'ama churches, gutangira mukagira levels cyangwa hierarchy of leadership. Hanyuma so kuzigira gusa kuko already zirahari, gusa ikintu kihabura ni ukurema iyo upward and downward of decision making, aho imyanzuro ifatwa igomba kunyura mu nzego, urwego rwa mbere, rwa kabiri, rwa gatatu, rwa kane, rwa gatanu, kugenda niba ufite inzego 10 ikagenda izamuka yagira no hejuru naho ikagenda imanuka, ntisimbe na level nimwe. Ni nk'icyo ngicyo nashaka twigeho. So content y'uyu munsi kwari gusobanukirwa yuko tugomba kuvugurura hierarchy dufite ya leadership, twarangiza tukayongeraho akantu karimo umusaruro, kuko hagomba kubaho upward downward, kandi ntibibe mu magambo, bikaba mu bikorwa. Ibikorwa by'uko mbere yuko decision ibafatwa igomba kugenda inyura muri level zose. Icyanyuma narangiriza no kubashimira ku mwanya mutanga, mwatanga ibitekerezo kuba bifite, ndetse n'abatabifite nabo you can like,
share. Imana ibahe umugisha.